Bamwite Abdul Karim, aho bigaragara ko akiva muri gereza cyangwa se mu buroko, feri ya mbere ngo yahise yifatira ko bita wa muniga yagiye kwitezaho umucungo. Uyu muntu rwose ko bamwita Abdul Karim, gusa ni inkuru yari ibabaje ku bafana be. Gusa icyo twavuga ni uko Abdul Karim akiva muri gereza yahise akora video avuga ati: "Ku bantu bose bampostinze bamuvugaho ibintu bibi cyangwa se bambwira nabi, icyo nababwira ni umugisha ku Mana." Abdul Karim ni umugabo ufite abana, ni umusore nako gusa. Ariko Abdul Karim yari afunzwe azira ko ngo haje abakobwa batatu iwe kumubaza ku biganiro by'ukuntu bajya bakora ibiganiro bigahembwa, gusa byarangiye nabi ngo abandi abashatse kubafata ku ngufu. Gusa twabwira ni uko ibintu byasubiye mu buryo aho yaje. Ni ibihe byiza rero cyane ku bakunzi ba Abdul Karim, aho twongeye kumubona muri showbiz nyarwanda, sinema yacu nyarwanda, kuko ibyishimo bisanzwe na buri nguni murabazi, ni abahitinzi n'abasitari. Bivuga yuko rero muri ino minsi bagiye kudutamo n'indirimbo hanze, bagiye guhita bashyira hanze. Gusa Abdul Karim akagaruka.